ariko by'abafana babatumye za no mu kiganiro mbabaye cyane ndikubyumva ariko abantu babitangaje ndakeka nta video yagiye hanze umugore wa Meddy ari kumukubita nshima kuvuza icyo kintu nta video yagiye hanze nta mafoto namwe nta foto nimwe yagiye hanze igaragaza ko Meddy akubitwa n'umugore nta yagiye hanze igaragaza Hello my people ndakomeza kubasuhuza cyane abafana ba Rema Empire ndakomeza kubasuhuza cyane aho muherereye hose yabo bari herereye mu gihugu cy'u Rwanda abaherereye hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndavuga diaspora ndetse no mu bihugu by'abaturanye Congo Tanzania ndetse n'ibindi nka Uganda ndakomeza kubasuhuza cyane turizera ko muherereye hose imigisha y'Imana ibagera uko bikwiye mukomeze kugubwa neza uyu munsi rero nka prote analyzer Rema videos muri kumwe na ma videos ndetse na pasi aka kanyero tubazaniye inkuru icamazimwe tubazaniye inkuru icururondogoro ruba ruri mu bafana ndetse bivugwa cyane ko turi buze kugaruka cyane ku miryango itandukanye no muryango w'umuhanzi muzi nkangabo medrare n'umugore we Meddy tugaruke kuri kami uzwi mu gukina filimi wamamaye cyane mu ruhando rwa sinema kuva kera kugeza anaka kanya turaza kugaruka rero kubibavugwaho bivugwa ko baba akubitwa n'abagore ndetse uyu kami bivugwa ko akubita umugabo we ndetse bikanavugwa ko Meddy akubitwa n'umugore we ni ibintu turi buze kugarukaho ngenza no mu kiganiro nana babaye cyane uvuga ati ngiye ngomba guca amazimwe ngomba guca amagambo ari mu bafana amagambo ari mu bafana nkavuga ati ibi bintu ntago bikwiye tukavuga ko amagambo atari ikintu cyiza tugomba kugihagarika kuko ntacyo twubaka ahubwo aradusenya mureke mw'abantu mwe rero ufatanye kugira ngo twubake ibi bintu kugira ngo twubake urukundo mu bantu Remo ukiraho ngaho ndi kugira ngo uhere kuri iyi nkuru ya Meddy yego ni inkuru buri muntu wese abantu benshi akoresha social media ni inkuru abantu bose benshi babonye ni yes ni ibintu bya posting byagaragaye bivuga yuko narabibonye cyane cyane ko wanambiye kuza kandi mukubibona hari n'utumenyeto dushobora kunyemeza kuko turabizi Meddy yatangiye kujya akimara gushaka n'umugore we atangiye kujya gukora indirimbo za gospel kandi ntawe twe twimuzi iyo ni decision bro iyo ni decision mw'abantu mwe ndagira mu nyuve neza iyo ni decision kuba navuga ati nge ngiye gukora indirimbo zihimbaza imana ibyo twita gospel kuba navuga ati ngewe ngiye gukora afrobeat kuba navuga ngiye gukora rap iyo ni decision nawe bihuriye n'umuryango nawe ubona ko se ntago yaba decision y'umugore ari byo yaba ibyo bintu ntago bibishoboka gute how umugore guhitiramo gukora gospel se gute kandi mwarakundanya bizi kusanga ukora indirimbo zisi mwakundanya bizi ko uri umustari mu ndirimbo zisi z'urukundo zitandukanye nyine akakugaidinga akavuga ati reka ukore indirimbo za gospel kubera ko dushakanye how good ndatekereza urabizi hariho ikintu bita ubwuzanye ariko ariko urabizi hari gihe ikintu kitwubuzanye hari gihe kigeraho kikaba haraho kirengera hari n'abagabo twumva barega abagore babo ego turabyumva cyane ndakeka ni ibintu abantu wenda baze kutwumva neza ntago dukuze cyane mu buryo bwo kuvuga ati harabo twaje tubona baduha ibitekerezo ntago dukuze cyane muri bwa buryo bwo kumva ko ngo ntago tuzi iby'ingo ntago tuzi iby'ingo ariko umuntu ufite wa muntu ubona ko nyine nawe asirimutse nago yemera igitekerezo cy'umuntu kuko amuruta cyangwa kuko ari hasi yo muntu wese niba gwaye igitekerezo ubugomba kucyumva mwana umwe rero mureke duca amazimwe no kuvuga ngo Rema yego njewe ibintu byatwe ku social media byose narabirebye yego hanyuma mu kubireba yego hari ibyo nagiye bona nkabiba nabitesha gaciro ha ibyo nabonye nkaba nabihereza gaciro gusa Meddy umuziki yakoraga byaragaragaye ko wabaye nkaho gabanutse ariko wenda aho ngawe isho ko ari inchingano z'urugo nta nubwo wabimenye mana ni inchingano z'urugo bro reka nkubwire wenda ndikumva ariko ngenda naje mu kiganiro nababaye kuberayo mazimwe avugwa ku ba star dukunda cyane
niba umuntu yaracuzize kuvuga ati ngereka nkora ikintu runaka ngereka nkora ikindi kineke sibyo wowe ukajyaho ukajajinga ntaguzi imibereho ye n'umugore we ntaguzi cyatumye akora muziki sibyo kuba tubona ko ari impano ye ariko ntaguzi impamvu ariko kazi ke sibyo wowe rero wijyaho nguvuge ngo burya waruvuze kuba yara umuziki sa nkaho wagabanye ngo kuba umuziki w'ingishingano z'urugo naguze impamvu ashobora no kuvuga ati reka mpagaritse kubwa ibyo ndi gutegura ntagari ikibazo cy'ishingano z'urugo none se ko the Bernard aheruka kuduhereza indirimbo si King of Music kuki adaheruka kuduha indirimbo se afite urugo yari bwashake rero ngewe ni ibintu ntekereza neza nuko dukwiye kureka ayo magambo dukwiye kureka ayo magambo buri muntu agira ishingano ze buri muntu agira ibyo ahitamo gukora sibyo kubyumva ariko by'abafana baba batumye za no mu kiganiro mbabaye cyane kubyumva ariko uwo abantu babitangaje ndakeka nta video yagiye hanze umugore wa Meddy ari kumukubita nshima kuvuza icyo kintu nta video yagiye hanze nta mafoto namwe nta foto nimwe yagiye hanze igaragaza ko Meddy akubitwa n'umugore nta yagiye hanze nta foto nimwe nta na video nimwe yagaragaje ko kami ashobora kuba kubita umugabo we ibyo bintu nta bihari urumva umuntu ari mwarajya neza urumva ari gusohoka ari gukora video ari gushutinga filme buri kintu cyose kiri kugenda neza kuri we Rema wibuke abantu muriho muragenda mukavuga abantu wibuke abantu batangaye amakuru giye no kureba tuvuge ku ruhande rwa Meddy wasanga ari arabantu bari hano mu Rwanda kamera bari hano mu Rwanda kandi we yibera state bari hano mu Rwanda byibura yabari n'umuntu uri state banza wenda babanini kabone nubwo wabo ba state ntago wemerewe kuvuga amagambo kuvuga umuhanzi kuvuga umustar tuzi kuvuga n'uwari wese atari umustar ukamuvuga ubudode ibyo bintu ntago ari byo mwabantu mwereke tubice umuntu uvuga araharashima ameze neza araryoshye na famiye ye barasohoka bakora video barya amafaranga yabo neza ku buryo bushoboka wowe urahuri muri abavuga ubudode ibyo binaga aribyo niyo wabuze uzisirema uzirema hari ukuntu urabona Meddy ya ataraza no mugore akiri ingaragu buri hari generation y'imwa mugendana ahubwo hari ukuntu za no mugore buri inshingano tazihinduka ukayigendana n'abapapa ntanho babantu mwe muri kumwe wabasore niyo batangira kubona ngo warahindutse bagatangira guhimba inkuru wenda abantu baze no kutwumva neza sino kuvuga ngo guhita utangira kugendana n'abapapa ari kukizana umugore already inshingano zirahinduka kuko uba wamaje kujya muri family uba wagize family uba wagize umuntu ugomba kwitaho urumva rero abantu mureke kwitiranya ibintu mureke gufata akazi k'umuntu mukitiranye nuko abayeho mu rugo ngira ngo video twakoze ejo ndi kuri Kiraman tubuza abantu gushaka gushwanisha urugo rwa Kiraman ngira ngo murayibuka naka kanya twagarutse kugira nyane mugatumenza mu kiganiro mbabaye bafana banje murabizi ndabakunda ariko ntimugatumenza mu kiganiro mbabaye ibi bintu mureke tubice mu banyarwanda no mu bafana naguze umuntu uko abayeho naguzi aramukate naguzi yambarate mu rugo naguze gena mu ihe modoka mu rugo naguzi ngahahira he naguzi ngarya gute breakfast yimeze gute ari kuri hura vuga wanasanga umuntu uvuga ibyo bintu ari wa muntu utuye nko mu rutsiro ari wa muntu utuye nko nyirusizi akaza akavuga ibyo bintu ngo Meddy ngo akubitwa n'umugore how ngo kama kubita umugabo we how ahubwo buri ubusanga buriya ushobora kuhamagara Meddy mwe mumenyeranye muri abasore ukamuhamaga ati wenda ngiro njye kugura kantu kabimeranye akagubira ati ntago ndi kuboneka ejo wenda ukonyuka mu gabati ntago ndi kuboneka kuko ibintu ari gukora hariya niho umuntu ahita yuririraho ngo umugore ari kumutegeka ibyo ni ibintu bisanzwe ibyo ni ibintu bisanzwe none se nje ntago wamamagara ngo tujyane ahantu nka guhakanira si uburenganzira bwanjye guhakana kuvuga oyu hakana biremewe sibyo kuvuga oyu hakana biremewe sibyo niba utazi imibereho y'umuntu niba utazi umuntu kwabayeho reka kumujajinga ureke
rero abantu mureke kujajinga abantu icyo nababwira n'ukureka ibyo bintu kuko ntagarisa wa mureke tubibe urukundo kurusha uko twabibo rwangano ndetse tubibe urukundo kurusha uko twashaka gutanya abameze neza sibyo wowe urihuraho urimo urajajinga abantu urimo uravuga abantu bakubita babakubita ba ibyingo byabo nta nubwo bikureba wenda ushobora kuvuga ati dekanze mubwire gutya na gutya mubwire gutya na gutya ariko ntaga ari ngombwa ko ugira amazimwe ntaga ari ngombwa ko uvuga amagambo atari meza ku bantu ndetse nkuko tubazi ni byamamare nago biba ari byiza bari kubicira izina mu buryo umwe cyangwa ubundi hari umuntu uba wizera nka kami twavuze cyangwa Meddy twavuze akavuga ati akubitwa n'umugore bigatuma uwo mufana mubura ese Rema ntago wenda kuri iyo kami ntago ibyo baba bavuga ntago wenda baba basa nkaho basanisha na filime kina wenda baba basanisha na filime kina se gute kandi umugabo we ari video maker ni filme maker akora amafilimi mu gihe kami we ari umwatres ni actress nuvuga ngo kami wakina filimi mu gihe umugabo we ari wuzikora ntaho bahuriye kuvuga ati byibura wenda tuvuga ati babona muri filimi bari gukina seni arimo kumukubita umugabo ari inyuma ya kamera kuko niwe ubishinzwe na Meddy twumva ngo umugore aramukubita ibyo bintu nabyo tubona amafoto bishimye tubona amafoto bateruye umwana bameze neza urugo ruraryoshye urukundo rumeze neza ariko abantu bariho baraho baravuga abandi ubudode naga ibyo bintu ari byiza mbere yuko uvuga abantu mbere yuko ujudging umuntu ubanza wisuzume umenya huri umeze gute umenya muri societe ubarizwamo umeze gute witwara gute ese nta kibazo bakubonaho ese wowe uri perfect Rema ndi kugira ngo twe twasoreza hano ariko icyo nabwira abanyarwanda bihangane pe abanyarwanda bareke bavuge ibiri ngombwa kandi byubaka societe nyarwanda yes bo kuvuga bafata umuntu kuba ari umustari ngo bajye kumuharabika ibintu bitabayeho yes uru Rwanda rwacu rumeze neza rurimo umutekano dufite ubuyobozi bwiza mureke rero natwe tubafashe mu kubibuga urukundo baturemamo nicyo kintu cyiza nicyo twagakwiye gukora kandi kikaba ikintu kiza kikaba fondasiyo y'umwana uzaba uri kuvuka akavuga ati ibi bintu bimeze fresh aba bantu bavuze ibintu bimeze neza sibyo eh nijyo bintu dukuye kubiba mu bantu natwe ubwacu rero nawe ikintu tugusaba nakindi ntago bigoye ni ugukora subscribe share like and comment ukomeze dushyigikire ni ibintu byoroshye cyane nogo kanda kora kantu kumutuku subscribe bigahita birangira bigamwe abantu mwe abeg nk'ubu ngubu nkurikirwa n'abantu 1000 n'abantu 30 kuri channel yanjye subscribers nakagombye kuba byibura muri 12 nkurikirwa na 11 byibura imwe y'abanyarwanda kabare itankurikira ariko byose tuzagenda tubigeraho uko bucya uko bwije tuzagenda tubigeraho nabo nago narinzi ko nzabageraho na hano heshi nageze mbona narinzi ko ntazahagera ahubwo ndabashimira cyane mukomeze rero kwitwara neza mugome kumereza sabu mugome rero kumi bitekerezo byanyu mw'abantu mwe abeg ndabingenze sibyo rero niba nta kindi kintu pasi yambaza kubijyanye n'ibyo bintu twasoza ikiganiro icyo nakongeraho nge ntago ndi kwaza ndaza ndi kiraho addition abanyarwanda bareke kwitiranya ibintu kuba umuntu w'umustari acecetse ntago bisobanuye ko hari ikindi kibi cyabaye ashobora kuba acecetse ese aje akajya bahereza wenda tuvuge Meddy akabahereza ingoma za buri munsi ariko zidashinga none se niba bivugwa ko ari uko ngacejetse ngo umugore ngo yamubujije kugira none se uwo kami we bavuga ntakora buri munsi ni uploadinga buri munsi impanga nimo yibona buri munsi nimubibona uko bikwiye ni updating ni uploadingira kugihe abantu bareke kwitiranya ibintu abantu ni bareke kwitiranya ibintu bafate akantu ubonye ku muntu gatoya ngo ukazamukireho yes ukazamukumusebya yes rero deka mw'abantu mwe mureke tubibore urukundo mureke tubibore urukundo kandi ndabashimira cyane mwe mukomeje kudukurikira kutwereka urukundo rwanyu imigisha y'Imana ibagereho uko bikwiye kandi nk'uko nababwiye rero nsoza wumva wifuza gusohokera ku mazi wa muntu we
duhamagare nimero turekira muri description. Umva wifuza gusokira ku mazi kureba inzu nyinshi nziza zitandukanye gira ngo murabibona amazi hakujya murayabona inzu nziza zagenda tubereka nandi mahotel ameze fresh. Umva wifuza gusokira ku mazi ku Kibuye duhamagare tukuguidinge ahantu tuwakugeze fresh ugende mu bwato bwiza buhenze kandi ubona ko bufite view nziza amazi afite view nziza. Bityo tubasaba ni subscribe mukomeza kudushyigikira. Ciao ciao.